Holy shit. Holy shit. Oh, guys. Sinzi niba muri kureba ibi bintu. Yo. Actually, ni umusore wubatse inzu imeze gutya mansion mu kibanza cya girlfriend we. Actually, ndagira ngo nacyo yari yakimuguriye akimushyira mu mazina ye. Umusore arangije kubaka inzu ngo yose arayirangije hanyuma umukobwa arashaka ko batana umuhungu nawe atereka ntabwo nakubakira inzu imeze gutya ngo hanyuma ngumbwire ngo dutane umusore ahitamo gusenya iyi nzu. Holy shit bro. Ibi bintu ntimukabikore guys. Yo, just keep power, gumana power. Erega guys, biri simple. Erega ushobora kumwe, erega ushobora kuyubaka. Mani guys, arabasore batazi game was going on kuri yisi. Guys, reka mbabwire. Nuko hari sometime ari gemba nashaka reka no kuvuga ibintu. Rimwe na rimwe mba mvuga ati sundi. Ubundi umugore wanje ubundi shiri wanje umunsi yabona bino bintu mba ndi kuri coding azambona gute ariko you know what it is guys imyaka maze uta providing irurugo inshingano ngwijana kwijana ngo umugore amugandukire muri make icyo nshatse kuvuga iyo udakora ibintu byose ijana kwijana umugore nawe akaba afitemo ngo 50 ngo nawe arakora ngo nawe ngo yinjize amafaranga mu rugo ho trust me ntabwo umugore azakugandukira ngo uhaye guarantee ijana ku ijana abantu bose nigeze mbona b'abagabo abagore babagandukira ni abagabo bakora buri kintu cyose ari we ibintu byose biri hejuru ye so wewe wahitamo ku mugore wawe gufasha cyangwa wahitamo kubikora byose umugore wawe akacara mu rugo akakurerera abana idepende nuko mwapanga ibintu byanyu ntago ari njije kukubwira uko mwabipanga ariko uko niko kuri abagabo bose nabonye bamaranye imyaka myinshi n'abagore babo trust me umugabo ni wajya kujya kukaza umugore akicara mu rugo ya uko niko kuri so guys ikindi niba ufite girlfriend ukaba umugiye kumugurira imodoka yiguru yishyire ku mazina yawe uyimuhereze ntuzajye kuyimwaka ariko nanone nanakwanga ntuzayimwaka uzayimurekere nanone uyu musore nakabaye na iriya nzu nayimurekera kuko yakoze mistake already kuyimushyirira mu mazina ye ariko yakoze mistake already umujama yagombaga kubaka inzu na uri kundeba imistake yakubaho nanje yambaho aba nibo model women in general dusige tudiringa nabo wowe usiga uva hano mu gitondo ugahita wiruka ngo tujya gufata umukobwa muri Afrika utaramubona ngo bakubwiye ngo ni mwiza baragushimiye ugahita wiruka ngo ajya gukora marriage right now wamusore we uri kwirukanswa niki ukazana umugore wawe umaranye nawe umwaka umwe cyangwa imyaka ibiri nturanabyarana nawe uramuzanye kwirukanswa niki wabanje si byibuze ukanabyarana nawe byibuze akabana kurerera n'umwana umwe cyangwa nabo babiri byibuze hanyuma akazi muzamure game cyane especially ya mind bro reka nkumbe nkugira ikindi kintu guys si nkubwiye ngo ntuzane umugore muri Amerika ariko imagine ese uwibuka ko west women bo muri west ese urabizi neza ko abagore bo muri west basigaye barananiranye atakiri abagore bagandukira abagabo ese urabizi uwarabi prepare neza se wowe character yawe iteye ute ese uzi gusasa ntabwo ubizi ese uzi koza amasahani ntabwo ubizi okay hanyuma uri kujya gufata uri kujya kuzana umukobwa ngo mukuye muri Afrika ugahita wirukanka ugahita umushakira ibyangombwa ugahita umuzana atarana kubyarira byibuze at least
uhise ushaka ngo uzane umukobwa ese igisubizo arya nicyo ngicyo cyo guhita umuzana harya da reka ndebe harya harya nago yagumayo ngo ujye uze ukora amezi atanu cyangwa atandatu usubireyo reka turebe oh abana umubyara harya abana nago bajya abanyagihugu ntago bashobora kubona ubwenegihugu bari mu bari muri Afurika okay birashoboka so what nukubanga option zose zirashoboka ariko sinzi impamvu guys kubera iki mwese musigaye mwumva ko gushaka umukobwa muri Afurika ni ngombwa direct twita umuzana wime guys nabo bafite hano baratunanije barabananije bari gukora ama divorce wowe uri kwibukanka ukamuzana umukobwa umaranye n'amezi atatu ane wamukuye kuri Instagram wamukuye kuri Facebook nta nubwo muzi nta nubwo ari yanakubyarira uhise umuzana gusa ngo ni wa muvuno mbese muri make wo guhitaza muri Amerika cyangwa kuza Iburaya cyangwa kuza Canada cyangwa na Australia really guys you really think cyo ni igitekerezo cyiza ubutekereje kweri bro reka twumve nawe gerageza ume commentaire yawe igitekerezo numve basi nanjye kuko rimwe na rimwe nyine simba mbyumva neza guys 70% z'ama zingo zo muri west sisige zitanu ese byibuze wamaze guprepare wamaze gupreparinga urwawe kuko bro niba bamwe baferinga babazanye bagera hano bakabananira nawe ntacyo uricyo nawe nta mito ufite nawe byakunanira ubikoze muri uwo muvuno ese nta wundi muvuno wabikoramo cyo ni igitekerezo wakwiha nanjye ni igitekerezo ntanze singuhaye decision just turi kuganira ni story ariko nuko ugira ngo women nimukacinge feelings niba mvuze ibi bintu is reality mwibuke ko namwe muri abakobwa beza bake beza mu bakobwa bangiritse icyo ni ikintu tugomba kwemeranya niyo mpamvu n'abasore rero bagomba gufunguka maso cyane ukagira game cyane remember guys iyo uri muri Amerika uburi alpha umukobwa ari muri Afurika abakubona nk'umugabo w'igihangange umugabo ufite ubushobozi umugabo uzamubeshaho akamugira umukire akaba muri etage akajya abona miliyoni zitanu buri cyumweru cyangwa buri kwezi akamugurira imodoka nziza sawa musore we ibyo bintu urabifite noneho ikindi kintu ugomba kumenya niba umukobwa kubona uri alpha hano muri Amerika ukamuzana hano muri Amerika ese muri Amerika uri alpha uri umugabo w'igihangange aha aho ngaho niyo bigiye guferika ese uri muri Afurika wagufata ugasubira muri Afurika noneho ese uwo mukobwa wamwigondera nacyo ni ikibazo ugomba gutekereza sasa we guys mistake abantu mwese musigaye mukora musigaye mugenda mukipasa umupira muremure mukajya gufata abakobwa beza muri Afurika mugatoranya abakobwa bo muri 10% beza bari kuri 6 byibuze mu bwiza bwabo rimwe kuva ku icumi ugasanga umukobwa ari ku munani ugasanga umukobwa ari kuri karindwi umukobwa ari ku cyenda ugahita wumva ngo uri umudiaspora ngo ugiye muri Afurika ngo uhise ujya gufata umukobwa mwiza amutipe we uwagufata nk'aka kanya akaguhereza akakudipotinga muri Afurika aka kanya right now mwese aka kanya mufite abakobwa beza mwashatse uwaba dipotinga aka kanya makabasubiza muri Afurika abakobwa muri kudeti abakobwa bagumana namwe oh simbize then guess what uwo mukobwa rero ntagari uwawe wipashije umupira muremure remember nanasa hano n'ubundi which means ni vice versa nagera hano urumbuza bamuzanye mu kibuga
noneho cyanyacyo nawe agikiniremo. Guess what? Niba utari alpha muri Amerika, please reka kuzana umukobwa w'abandi. Uwo mukobwa kuko niba ari mu bakobwa beza azasanga waramubeshya, azasanga nubundi uri igicucu, azasanga uri umusore udafite ubushobozi muri Amerika. Kuko abasore benshi mwese bo mubahanza abenshi nta n'amafaranga mufite. Muzigenda mukabeshya abakobwa benshi mukajya kwirondoza abakobwa beza muri Afurika, ariko muri Amerika ubwanyu nta nicyo muri cyo. Ndabeshya se? Mukora mu ma warehouse, mutwara utuba, abose benshi niko kazi mufite, sibyo? Ugiye ufasha umukobwa mwiza, ntago nshaka kuvuga izina, abakobwa besi. Musore we, uyu mukobwa uzamubasha numugeza hano? Ko ariyo mistake musigaye mukora bro. Wajya ugahitamo umukobwa wa utekereza ko byibuze n'uwakudipotinga niyo waba nta n'amafaranga ufite, uyu munsi uwo mukobwa yabana nawe ko cyaba ari ikintu cyiza. Uwo mukobwa ko amahirwe menshi niyo wamuzana muri Amerika atazaguhemukira, azaba n'ubundi muri kuri iko, ariko rika kwipasa umupira muremure kandi nuna wipasa basi be smart. Basi uwo mukobwa banza umukubite nk'inda ya mbere, ya kabiri n'iya gatatu ntaribi, hanyuma umuzane. You know what? Uza waramugabanyije ubukana imbaraga and then uzaba ufite power noneho kumurusha. Yo guys, this is a game. Isi ni game ugomba kuyikiniramo mu kibuga, twese turi muri competition. Naranabivuze, umukobwa umukura ku wundi musore nkuko nawe umufite naye baza bakamugukuraho. So iyi si ni competition, just call a game, playing a game. Uri mu kibuga, uri ku isi, uri mu kibuga. It is what it is, man. Niba mvuze naba msusori, ariko niyo reality. Njye numva nakubwira wa mutipe we. Yeah, badaye.